jump a go-kart? Yarinjira kurana n'inyeshyamba akajya asira intwaro ngo ziteze umutekano muke. Tugiye kugukura mu ishyaka ndetse na senecreatures rwate ibibazo. Ibyaha byawe bishyirwa ahagaragara. Ntabwo dushaka ishyaka ryacu riseba bitewe no kudashobora kwawe. Rero ufite amahitamo yo kwegura ukava mu Hello mama. Ma ndahore ko nyine nda yaranzengereje ntago neguka neza neza none se nyabu ubu ibintu mwankoreye nibyo koko iki se ma mwikuyeho umuzigo murangije murawunyoherereza umuzigo uwuhe muzigo se nuko mwarakoze koko ngo iki ubwo se nukuvuga ko utawuzi ariko se ma ni mama da nta muzigo nzi rwose muzigo se wowe twagushyizeho ariko se habaye icyo kutambwira kutansobanura ni ikihe kibazo gihari ngo iki ma Bambi aratwite ubwo se ma Bambi atwite gute koko gusa uwo mwana ntabwo bishoboka none se ko nta n'agahungu bigeze bakururukana hano mu rugo ubwo koko byashoboka ko Bambi yaba atwite mwese ma ibintu mbwira ni ukuri koko cyangwa uri muri ikinira halo halo Jackie, ngwino ngura amayinite mpamagare. Ushatse kugira ikintu mbwira sinzi nahise mugira mu bintu by'amafilimi ni iki ntacyo ndashaka kuryama gusa nshaka ukihanganye ukanyitirije ariko numvaje ngahangana uba wagakoze nta kibazo ngajya kuryama ntabwo ngaje izo umunsi wose kabisa Bambi se kambonye gahita agenda. Hangara rushyashya kujya kuryama. Utanansuje? Bambi? Bambi? Igihe utanansuje koko ngwino hano. Ngwino usuhuze. Bajya kuryama utanamubiye koko. Shawa muretse akajya kujya kuko abahire bagakora. Bibe neza umwana. Uyu munsi nanura nabyishakira ibyo kurya rwose reka twitegure. Usanye nako atanangabire n'ukuntu ibiryo bye biba biryoshye. Bambi? Wambaro kanzu kane kugurisha ibyo kurya mbabarira
parfum byagenze bitara. Chari. Cyakozana na rerongo. Bisebenyeje ko baroma tarimo na rugari kintu cyahindutse gikomere. Ska nyine nje nkaita numvira rongo. Chari. Ubaye iki ndakuvuze nabi. Ah, ndakase. Mbona bisabashya. Chari. Irongo ryanatumye. Wabarabiza aho ngaho. Chari. Ibyo ni teka mpamaho rwose. Dutuma dukuramo ninde. Uvuze ngo iki? Amakosa akomera abo nakoze cyangwa wenda ninde akuguye nabi urimbwa urimbwa uri mana ndimbwa shire niki nabona kuza cyatumye itimwe ujye kwanda vura kuri muri munange kuko wamburanye iki kise tanda niko byagenze bite Iyo basi ugende umufata akaba ari urongora ukandika kugira ngo Kose ibintu uri kuvuga rero ngiye nta n'ubundi kubyumva Bishobora kuvuga nibi Ibambo uri kuvuga Nusi bambi yabije kubwikiza Kibera niba wenda niba bambi cyangwa se ndadi wenda ukeka ko twaba twara wenda hari ibyo bambi wenda yaba yarakubwiye sibyo rwose ni impamvu y'Imana niba uteze ko nashatse kuryamana na bambi yaba yaravuze yaba yarambeshye akubeshyera cyane rwose hanyuma si randa twite bambi aratwite se nusubira bambi yasama ubwo se wajyaga kuryamana nawe wumva ko atazamutera inda mbi yasama ariko se bigiri kuvuga n'ibyo njyewe njye sinaryama n'abambe gute n'izina ry'Imana urabizi ko rwose njyewe nsenga ubu se ndahira Yesu Kristo ku musaraba I Galilaya tubambiwe ntubizi ko Bambi se ko atakiza ku ishuri yabaye. Bambi ntabwo akiga hariya mba mu ishuri. Ngiye kwiga hano. Mwaramubuza ku ishuri? Ninde waguteye inda ntawe icyo nicyo kimbabaza rero uratinyuka ukavuga ngo ntawe ntawe se uri Bikira Mariya ko ari we wasamye kubwa Roho Mutagatifu uri Bikira Mariya erega mbwira icyo nicyo cyangwa kikambabaza kuvuga ngo ntawe wenyaye mu maso se wayitoraguye mu nzira wabigenje ute mbwira karame nibicyo urimo aho ngaho ndimo ndaganira n'uyu mukobwa waje ukamfasha tugakora ibintu ku ngorofani ugize ngo iki ngo ufashe dukora ibintu ku ngorofani Hey!